Iyi ndirimbo nyitira abantu bika amabuye hariya mu Bugesera rwose, k'amasitone ibagereho. Diamond Platnumz hamwe na Fally Ipupa bagira ngo "Inama". Kurikira rero sasa. Guteta nkagutetesha nk'umwana muto, kimaze ukishima koko, kinyuma bikaguhindukira nk'umuriro, kimaze ku maso ukarira. Waba muto cyangwa munini, waba ufite amafaranga nk'aya Dangote, urukundo ni rwita ku bukene. Wakunda umuntu uwo ari we wese. Urukundo si isomo maze ngo urusome mu gitabo. Urukundo rwatumye Harmonize yirukanisha Mwarabu. Urwo rukundo kandi rwazanye umwiryane mu bana banjye. Si muri iyi minsi sinkibabona, nsigaye mbaha ama like kuri Instagram. Maze abatagukunda rekana nabo, maze abagukunda ukundane nabo, maze stress zo mu rugo tubyirengagize, maze ubyine wishime. Maze ibindi bagukunze, ngaho byina uhine umugongo, ngaho unama maze uhine umugongo, ngaho unama maze uhine umugongo, wibyinire kabisa maze uhine umugongo. Buri gihe urukundo rutangira musomana, muhana impano, mubwirana ko mukundana igihe cyose. Chéri wanjye, igihe cyose nzaba ndi kumwe nawe. Chéri wanjye, igihe icyo ari cyo cyose, niyo ndi kumwe na stress taba hari ku bwanjye. Buri gihe cyose abambwira yuko ngo ankunda. Bareke batuvuge, bareke baduseke, ntabwo nzacika intege. Turi ko bazatuvuga, bazaduseka, ntabwo nzacika intege. Chéri wanjye uri mwiza, chéri wanjye uraryoshye, chéri wanjye uri mwiza kandi chéri wanjye uraryoshye. Buri gihe nubwo urukundo rucanganye, ariko buri gihe jyewe nzahora ndi kumwe nawe. Ngaho nama maze uhine umugongo, ngaho inama maze uhine umugongo, ngaho inama maze uhine umugongo, ngaho inama maze uhine umugongo. Ndavuze ngo nyereka uranyonga ute? Tinyonga nk'igare, nk'igare, nyonga nk'igare. Ikibuno maze kigire nka pederi y'igare. Ngaho nyonga nk'igare, nyonga, nyonga nk'igare. Ndagukunda mukunzi. Tinyonga, nyonga nk'igare, nk'igare, tinyonga nk'igare. Ti ngaho maze ubyine, tubyine nk'uwasinze, ti nk'uwasinze, ti nk'uwasinze. Tifata byeri maze uvange na konyagi, ti maze ubyine nk'uwasinze, nk'uwasinze, ti nk'uwasinze. Yo yo, okay. Yari Inama igezweho nanjye Manase Samuel Eto'o, Didier Drogba, nanjye Manase ntiyanyibagirwe. Tifari Pupa kina Manase Tozakolo la Koko Kate.